Uri gusetsa abantu. Ese amazi azuzura isi yose? Wowe se ubwato bunini butagira inkombe buzashobora guhagarara? Imana yampaye ubu murimo kandi izatuma twese tubaho igihe cyose. Ariko se ubwato buzatubika twese? Ndagiye mbere, ndashaka umwanya mwiza hejuru. Ariko se koko amazi yazuzura? Njye ntacyo bimbwiye. Oh, njye ndi tayari. Mureke tugende, Imana iratuyobora. Ngwino unyinjize, ariko ibi birakomeye ra. Ngewe ndaza kunyura hejuru nsimbukiremo. Mbega imvura nyinshi! Ariko se uba amazi azagera he? Imana ituri hafi, tuzabaho. Ariko si ibi bizarangira ryari? Mureke dukine gato, turi mu nkuge. Njyewe ndibaza niba amazi azagabanuka vuba. Mwihangane, Imana ifite gahunda yayo. Imana iradukunda koko. Iri ni isezerano ry'Imana, tuzabaho neza. Iyi nkuru itwigisha ko kumvira Imana ari ingenzi cyane, n'iyo abandi batabyumva. Nowa yarumviye Imana igihe abandi bayisuzuguraga, kandi.